tubasuhuze abakunzi ba Rising Engineer 2020 aho muherere hose twizere ko mumeze neza dushuje abanywanyi bacu bari hano mu Rwanda dushuje East Africa adukurikira mwese muri Bugana Afrika muherere hose turabashuhuje ariko abanywanyi bacu bari muri America Canada bari ku mugabane w'Uburayi Asia abantu muri Oman mumeze mute n'abari muri Philippines turabashuhuje dukomeje kuganira kuri wa mushinga wo kuvugurura Stade Amahoro Stade za ifite ushobora kwakira abantu hagati y'2025 Stade zaba kandi igezweho iri mu cyiciro cya mbere cya Stade mpuzamahanga bitewe na classification ya FIFA bivuze ngo iza gushobora kwakira imikino ya nyuma y'igikombe cy'isi World Cup niyo Stade tugenda tuganiraho uyu munsi Oya tubereka rero kuba tugitangira imirimo yari itangiriye tubereka ko stade irimo izamurwa tubereka uko yasakawe twaberetse kandi arimo bashyiramo intebe ndetse tubereka batumaze iminsi ishize tubereka uko barimo gushyiramo zira panu publicitaire cyangwa se za ekran nini ziyenda zinyuraho amatangazo atandukanye mwaza banyuzi playinga visit Rwanda zerekana parike cyangwa se imasuka zo muri parike n'ibindi ushobora gutona amatangazo atandukanye uyu munsi rero tugiye kubereka noneho yuko imirimo igeze heza hari umuvandimwe watubajije ati umukunzi wacu yarabajije ati ese imirimo noneho yo gushyiramo ubwatsi cyangwa se gushyiramo tapi izatangira ryari uyu munsi rero mutubwire yuko icyifuzo cya rwose cyubahirijwe zacuwa tubajije ati setapi izageramo ryari ahangaye tuyemutuye ko washubijwe cyifuzo cyawe cyashujwe rwose ubutapi tayari yagezemo natwe turimo turakurikirana imirimo yo kuyishyiramo muri iki kiganiro cy'uyu munsi turakwereka uburyo tapi ima irimo kujyamo aho igeze bigaragara yuko imirimo yo kubaka stade rwose igende isatira umusozo ariko tubona kubwira tekinike zirimo gukoreshwa mu gushyiramo iyi tapi tunasubirizemo bya ibibazo bindi twagiye tubazwa aratubajije ikibazo cy'amashahi muri stade uyu munsi twari turimo imvura ifite akantu k'amashahi irimo kugwa ariko ntabwo yigeze igera mu ntebe ariko kandi turakwereka ngo warabajije ngo ese hazaba harimo ya tapi y'ubwatsi cyangwa se ni tapi sintetike gusa nacyo turakigusubiza ntugiye kure aha ni kuri Rising Engineer 2020 nibyo mukunzi wacu ratubaje ati se tapi izajyamo ryari bo rero igihe niki kugira ngo tapi igemo icyamito kugira nuko urabona ko hasi harateguwe aho tapi izajya harateguwe ikibuga kiraringanizwa kiratsindagirwa neza bashyiramo na gacanga kari gakenewe hejuru hanyuma hano inyuma hamwe hazaca piste cyangwa se kuri piste aba athlete banyura bari mu masiganwa n'ibindi harateguwe hashyirwaho kaburimbo nabyo mwarabibonye twari biberetse ubu rero noho itapi tayari yageze mu kibuga byagenda gute rero murabona ari ya maboxe ari hariya niyo yajemo amatapi amatapi rero barayafata bakayarambura handi hejuru ya kibuga kiringanije neza kiriho agacanga karinganiye neza bivuze ngo itapi igomba kujya ahantu haringaniye neza rero ubonaho imirimo igeze gushyiramo itapi ni itapi nziza cyane kuko anga tekiniki zakoreshwa ntabwo ari itapi gusa ni itapi irimo ubwatsi kugira ngo rero bizashoboke bisaba ko itapi yacu yabanje ikajyaho kandi ngira umwarabonye yuko mu gutegura imirimo habayeho umwanya wo gushyiramo amatiyo azajya avomerera stade azajya avomerera ubwatsi igihe bwamaze guterwa mwarabibonye ubushize twareberetse ariko na hano turongera tubibereke ubwo rero tapi irajyaho amatiyo kuvomerera arimo namara kujyamo mu kono kano kantu kari hano kano gasashi karangaha aka karimo umurama
umurama ukumeza bwa bwatsi nduvuga ngo ntago yena nguzane ibyatsi biteye urimbuye ahantu bura wenda harabyumva ko bazarimbura igisinde nko kwa gihunduka rimbura pasparam ukaza ugateramo oya ubu nubwatsi bwihariye bivuze ngo tapi irajyaho masasa ikibuga cyose kirangire hanyuma nabo zabafate uno murama murakabona muri kano gashashi noneho uyu murama bawukoreshe mu buryo noneho bwo kumeza bwo kumeza noneho bwa bwatsi twifuza noneho rero ubwo stade yacu tutugize tapire kuri hybrid uyu ni umurama w'ibyatsi ariko rero uzaterwa umere noneho tuzuko dufite amazi muri stade yacu noneho amazi ajye yuhirira ibintu byose bimere neza icyo nkubwiye cyo nuko tuzari gukurikiranira tukakurebera etape par etape uko bigenda bikorwa umwicicu tugezeho nakweretse aho barimo bategura ikibuga hasi warabibonye nkwereka barimo bashyiramo amatiyo yo kuzavomerera stade ubu noneho ndimo ndakwereka bashyiraho itapi hano hasi ariko ndakweretse n'ubwatsi nabwo bazateramo uyu murama nawo urahari ubwo mukubuteramo nabyo tuzabikurikirana mu gihe uzabwameze nabyo tumwe tubikurikirane kugira ngo abakunzi tumwe tubagezeho amakuru nyayo ndakeka ari ubwa mbere ubonye ibintu nk'ibi ngibi nitwe ba mbere tuguhaye amakuru mu yandi magambo y'irimo gukorerwa hari kuri stade nyabyo iyi stade ndakubwiye ngo izaba iri kuri standard mpuzamahanga classification ya mbere izaba ari class number 1 ya international venue international stadium ashobora kubera imikino mpuzamahanga irimo n'igikombe cy'isi ano yavuga ngo twageze ku kibuga ngo dusanga ngo tapini tuyimenyere ngo tumenyere ubwatsi abane ngo ubwatsi ngo harimo ngo ibinogo ngo byarekagamo amazi ngo byanyereye byageze gute ahangaha ntago bizashoboka zari ni biri class biri wane nkuko abanyarwanda se bivuga muri kino gihe nizeye nayo yuko bigushimishije kubaye uri mu bambere bamenye amakuru kamaze gukurikirana kuri Rising Engineer amakuru nyayo ari technique birumvikana amenyeka akirikana kandi twagusobanurira technically ibintu bikoze bite nawe rero komeza udukurikire uduhe comments utubwire icyo wifuza ko tugukurikiranira ariko nandi makuru wagira uyaduhe dushimira abashuti bacu hano inshuti zacu zigeze zibona amakuru bakadusangiza no bakatugira ati turakana kanaka kamaze gutya namwe mwarakoze cyane tuzahoma kubashimira rero dusoreza hanga uyu munsi tugire ngo nakagaruka kuri Rising Engineer 2020 mugire umunsi mwiza.